Ak'iminsi iteruye ntikaremera, burya ivuguta nta n'umuvuma. Mwana wanjye, ngucire ku mayange, umenye uko ugenda witwararika. Mbe Mutoni wacu, mbe Mico myiza, sibira rimwe yehe mumburize, yehe nimumumburize bakobwa, yehe nimumburize babyeyi. Ak'iminsi iteruye ntikaremera, burya ivuguta nta n'umuvuma. Mwana wanjye, ngucire ku mayange, umenye uko ugenda witwararika. Ntizagushuke, ntizagushuke kwisi n'iminsi ngo biguteshe inzira. Ntizagushuke, ntizagushuke ma isi gutesha utesha icyuho rw'ijuru. Niwumva ugeze aho utakibasha kwiyumanganya, wabaye imbata y'ikibi, uzasaba imbabazi ubikunze, nibwo bupfura, nibwo. Kandi nugera mu bihe biruhanya, uzibuke ko iryo atari ryo herezo, wibuke ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bugukomeza. Ntizagushuke, ntizagushuke kwisi n'iminsi ngo biguteshe inzira. Ntizagushuke, ntizagushuke ma isi gutesha utesha icyuho rw'ijuru. Niwumva ugeze aho utakibasha kwiyumanganya, wabaye imbata y'ikibi, uzasaba imbabazi ubikunze, nibwo bupfura, nibwo bugabo. Ntizagushuke, ntizagushuke kwisi n'iminsi ngo biguteshe inzira. Ntizagushuke, ntizagushuke ma isi gutesha utesha icyuho rw'ijuru. Alright. Mwabyumviye rero nk'uko topiste shago hahefu kabisa. Impano yo urayifite, ntago natinda kuvuga ko ushobora kuzavamo umuhanzi w'ejo hazaza kandi umuhanzi ukomeye. Today uri kuri F1 Rwa TV, ariko future ntago wamenya uko bizaba bimeze. Sinzi niba hari akandi karirimbo watunyurizamo kugira ngo tubashe kuba twakomeza gutaramira abakunzi ba F1 Rwa TV. Yego, nta kibazo, twafatanya. Nyabusa amatajya amatera agahinda n'amanyagwa, adutwaye uw'ingenzi, aduteye agahinda. Mbe Mutoni wacu, mbe Mico myiza, sibira rimwe. Mbe Mutoni wacu, mbe Mico myiza, sibira rimwe yehe mumburize, yehe. Nimumumburize bakobwa, ye nimumumburize babyeyi.